twihanganije na mukonya na n'umujyango wa mukonya wa wavuye mu mwisi muri iyi weekend inkuru y'akababaro uyu musore wari uri gukina ku munsi wo kwa gatanu abagenzi be hariya aho za mageragere imikino nyine isanzwe y'abantu biryohereza akaza kugirana contact nyine n'umukinnyi mugenzi w'umuzamu maze ururimi ruga cyo bita kumira ururimi ubwo akagerageza kurugarura gerageza kumusubiza mu buzima ariko biranga bamujyana kwa muganga ku bitaro bya Nyarugenge hariya ariko biza kurangira nyagasani amuhamagaye yitaba Imana nta n'inkuru iri yatunguye benshi ranaba babaza n'inkuru y'akababaro cyane kubera ko yari akiri muto burya kenshi y'umuntu atabarutse ari muto yego n'inkuru ibabaza sore wari ukiri muto ariko nanone ni ibintu abantu barumva mu kibuga burya iyo umuntu wenda apfuye arwaye abantu baravuga bati byibuze bari baranagerageje kumenya ariko mu kibuga byatunguye benshi ubu rero uwe n'umuryango we na AS Kigali n'abasportifu n'abanyarwanda ni ukwihangana mukonya ni umukinnyi ngira ngo yazamukiye muri Kiyovu niho yamenyekanye cyane ni ukuvuga ngo ni produit witwa Deo uriya utoza abana ba Deo wawundi ugendana sakodo uhetse akantu k'agakapu noneho ajyamba mutiza muri Nyagatare nuba nibyibuka neza aza kugaruka muri Kiyovu hariya rutangiye gutoza hanyuma ajya muri AS Kigali ubwo nyine apfuye ariyo yakiniraga ya cyane niyo yakiniraga rwose birumvikana ko rero nuko nguko ku munsi yitwa aho yikuye Jean Paul bakunda kwita mukonya nyine gahunda rero yiwe yo kumusezera biracyabereye ikiriyo kirimo kirabera ari amiduha urumva yego uyu munsi ndetse n'ejo baracyakomeza ku itariki 9 si kuwa kabiri ejo nibwo azaherekezwa ariya mu irimbi rya Nyamirambo guhera ku isaha 2 ni ugufata umubiri we mu bitaro bya Nyarugenge gusezera mu rugo wabo Kamabuye ariya miduha misani kuri paruwase Karoli Rwanga ubwo ni saa 7 mu gihe gushyingura ni Nyamirambo ku isaha 9 mu irimbi rya Nyamirambo yarari ifite amasezerano muri AS Kigali ashobora kuba yararangiye ari mu gusoza ngira ngo niba atari ko ashobora kuba afite undi mwaka amaze iminsi yaravuye muri Kiyovu muri yaje kwa rafite ifite umwaka akaba yarayavuguruye n'iri yaravuguruye mu myaka 2 n'ese nagiye muri Kiyovu muri AS Kigali 2019 abiye mu muri 2018 oya cyaba ari kera aya bari kera nabo ari cyo giye 2018 yagiye muri ya ya COVID oya 2020 2019 ndabyibuka ngo ntiyagendeye rimwe na ba Placide shakwara gifite umwaka umwe igihe kiyovuye yari imaze kugira gute yari imaze kurata igikombe cy'amahoro abakinnyi benshi bayo bari bakibyiruka abo ngabo bari mu makarera ba mukonya bahise bayivamo baragenda ni muri iyo sezo ubwo rero pole umuryango we ariko si we wenyine mu sportif batuvagamo nanone birababaje hari na Nirenganya Jean de Dieu wareze abana benshi bigatsibo yes coach Nirenganya nawe ku munsi wo kuwa gatandatu yaraherekejwe byarakababaro ku bakinnyi ajya azamura nabonye barimo ruboneka bari bahabaye bagira n'ama n'ijambo ryo kumuherekeza bavuga ruboneka aramushima cyane aravuga ati uyu yaramfashije niwe wamfasha akaboko n'amarira rwose araza n'abandi yafashije abana benshi ubwo nawe arahingurwa araherekezwa rwose muri Rayon Sport muri gukora igeragezwa barimo ba Jabel namwe bafashije bayitwa ba Jafal fist ariko ngo uyu ntagakomeza imyitozo ariko turaza kubigaruka usubwo du ariko nyine twihanganisha n'umuryango wiwe nabonye ari ibintu birebire na Ferwafa ari habaye tubashimire ko bagerageje kwitabira nk'intumwa ndetse na Ferwafa yamaze kwemera ko izagikora igikorwa ngaruka mwaka kizajya gihitegura umukino wo kumwibuka ndetse no gufasha abana be yasize na madamu we ubwo rero ni ukuzajya nyine Ferwafa ifatanya n'akarere ka Gatsibo kuko n'akarere ka Gatsibo kari gahari kuko avuga ko n'umwe mu bantu bazamura Gatara hariya hari Gatsibo rero ibyinshi
nibyo ngibyo nyine byinshi n'ibintu nagiye byagiye bica mu ni weekend nyine dusize mu bibazo nyine marira niba ariko nabyita abantu babwiye abaspekt na mugenzi wacu agize ibyago bita Tony ariko kuri kimfura buri umuvandimwe we ko nawe tumwihanganisha Tony ni murumuna we ni mukuru we na muvandimwe we ya imana nawe mwacire yihangane urumva ko rero weekend ntabwo yari yoroshye yes hanyuma rero